yagana na perezida wa repubulika feliise kisekedi mugoroba mwiza urakoze kuba mwemeye kuduha umwanya wanyu w'agaciro kugumana namwe no gutangazwa nk'ubuvugizi ntunore tugere ku mutima w'ikibazo wasize ikintu nshasa mu buryo butangaje buri wese ishami ryari ry'itumanaho ryatangaje ibibazo bimwe na bimwe by'ubuvuzi ukorute ni byiza cyane ngira ngo birerekanwe ni gukora neza mu by'ukuri nemeye gusaba inkunga kinshasa kuko ntashaka kuvugira muri kinshasa niyo haba hagomba kubagwa kandi rero mu kumuzana biragaragara ko yishimiye ibikoresho dufite mu bitaro bya kacasi ariko yahisemo kugira umutekano no kwishyurwa n'ubwishingizi bwe ndaje hano ndamureka arabisuzuma ibyo nakoze rero mu gihe gikwiye nategereje kuyobora inama ya nyuma ya minisitiri ku wa gatanu mbere y'itariki ebyiri kwezi kwa munani hanyuma fata indege ibizamini byagenze neza cyane kandi nagombaga gufata igihe gito kugira ngo nkire mbere y'uko ngaruka ubu meze neza kandi niteguye gusubira mu bucuruzinyakubahwa perezida ubwo urateganya gusubira mu gihugu ry ari ni byiza vuba bishoboka uzabimenya vuba cyane niteguye gutaha vuba bishoboka igihugu amadolari uko akomeza kuzamuka reka tuganire gato ku byerekeranye n'uko ibintu byifashe muri iki gihe amadolari hejuru kuzamura imbaraga perezida wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo umukandida watowe hashize amezi umunani uyu munsi yongeye gutorerwa kuba perezida wa repubulika akora iki abivugaho iki biragaragara ko ashyigikiye abaturage ndikubi ari bimwe mu byo niyemeje byo kugabanya imbaraga zo kugura cyane ibiva hanze na minisitiri w'intebe madamu jeanette suminwa ni byinshi byuzuye kandi twizeye ko bizakemura ibintu nk'ibi ejo hari komisiyo ya ekofir yateraniye kuri perezidansi wa minisitiri w'intebe wungirije ubukungu ministri mukoko samba uh, wanafashe ingamba zitandukanye nzi neza ko bizagabanya amakimbirane ku masoko uh, naho ku Na uh, byerekeye amadolari ni intambara isanzwe urabizi dufite ubukungu bw'amadolari cyane uh, biterwa cyane n'ihindagurika uh, ry'amafaranga gufata ingamba zihutirwaho rwose ariko biragaragara ko bigoye kubishyira mu bikorwa kubera ko tugomba guhindura inzira igezweho yo gutuma ubukungu bwacu bushingira ku bitumeze mu mahanga bitanga umusaruro iyi niyo mpamvu dufite gahunda izwi cyane mu by'ukuri ishingiye ku buhinzi kugerageza kuturinda ibintu nk'ibi ngibi kandi hari n'abagenzi uyu munsi abagenzuzi mu by'ubukungu batangijwe ku masoko kugira ngo babikurikirane ni uburyo ibiciro byashyizweho biranashoboka no kuba impamvu cyangwa se yo kuba bwanasenyuka ko turi igihugu kiri mu rugamba abanzi bacu bagerageje guhungabanya umutekano mu buryo bwose bashoboye babikora binyuze mu ntambara kandi bashobora no kubikora mu bundi buryo mu kuzamuka kw'ibiciro abanza ibi imbere n'ab'inyuma ntibumva kubera ko benshi mu baturwanira imbere bagiye mu bucuruzi muri iki gihugu dufite uburyo bwinshi bwo gukinisha ibiciro ni intambara ihoraho icyo nshaka kubwira bene igihugu bacu ni uko yari imwe mu byo niyemeje bitandatu ntukemere ko banshyira urubanza twarangije gutura wabonye imvururu zose zabaye kuva mu matora atangiye guverinoma yasumenwa rwose yafashe ibintu mu maboko yayo nibakomeza kutwizera banyizeye ku ya makumyabiri ukubozi bibiri na makumyabiri na gatatu nibyo reka bakomeze kunyizera nzubahiriza ibyo niyemeje bitandatu kugeza ku mperuka 2023, eh ben, qu'il continue à me faire confiance. Je respecterai mes six engagements euh, jusqu'au dernier. Monsieur le Président, j'ai une question un peu dérangeante. Euh, si Il y Président? Il y a une question que vous avez trouvée dérangeante. Il y a une question que vous avez trouvée dérangeante. Il y a une question que vous avez trouvée dérangeante. Il y a une question que vous avez trouvée dérangeante. Il y a une question que vous avez trouvée dérangeante. ariko amanota yawe yari hejuru cyane ariko kuva icyo gihe habayeho ikintu nka hari ijambo rikomeye gutandukana kuri wowe gutandukana ntabwo navuga ntabwo narangije ikibazo cyanjye mbabarira gukunda ntabwo navuga yuko ntarangije ikibazo cyanjye mu mbabarire iyo tuganiriye n'abantu yego bakubwira yuko ndi wowe uziyo iyo disite ariko etsi eniki sekedi ntabwo ko disite ya felix yibagiwe ibyo papa yari yavuze ku bantu babanza nk'uko ubivuze byiza mbere nubaha guhitamo kwabo ni demokarasi sinigeze nsaba umuntu ngo nkundi ni ku ruhande rumwe ku rundi ruhande navuga ko politiki itigeze ihinduka ibintu nabyo byongeye mu bihe by'ubukungu n'abandi ntabwo byigeze bihinduka ibintu byose bigenda bihinduka mu buzima bw'igihugu ubuzima bushyiraho nk'intambara mu burasirazuba ntabwo rero byoroshye ariko ikintu cyiza gukora ku bwange ni ukwemerera guhangana n'ibibazo kandi kwizera yuko tuzabitsinda ndabyizeye hano hari ingamba ntugire ikibazo aba avuga ko nibagiwe abantu mbere baribeshya rwose kubera ko ndasinzira nkakanguka nkatekereza ku banyekongo ndetse mfata ubuzima bwanjye ku buryo ari impungenge zanjye za mbere ndiza rero ko muri bibiri na makumyabiri n'umunani iyo dusuzumye abavuga yuko nitandukanyije na Kisekedi na dinayisiyene Mais... Je qu'en 2028, lorsque nous ferons le bilan, ceux qui disent que je me suis éloigné de Tshisekedi et tienne, reviendront sur, auront le courage de revenir sur leurs propos. Mm -hmm. Parce que c'est ce qui se passera. Vous aviez six engagements. Wavuze kandi ko ugiye gukurikirana guverinoma birumvikana ko tugomba gutegereza kugeza bibiri na makumyabiri n'umunani ibisubizo abaturage bazashobora kuvuga ryari ko dutangiye kubona ibyo perezida avuga byose kandi asezeranya guhindura impinduka wumva umuyobozi wacu umuyobozi w'itsinda ryacu ni madamu Judith umunwa sinshaka kumuhatira igitutu afite ibikoresho bihagije byo gusuzuma imirimo y'abaminisitiri be hanyuma nange ubwanjye byongeye nk'uko mubizi Nyobora inama z'inama z'abaminisitiri hafi ibiri wa gatanu ndi mu gihugu shobora kubikurikirana mfite ibiro bikora cyane bishyigikira muri uku gukurikirana ndagereranya rero isuzuma rya mbere mu ntangiriro y'umwaka utaha tugomba rero gutegereza ko guverinoma izavugurwa mu ntangiriro z'umwaka utaha tu ko bigenwa n'ibyo abantu babitekerezaho na minisitiri w'intebe ntange amatora muri mutamu wa bibiri na makumyabiri na kane isuzuma rya mbere muri mutamu wa bibiri na makumyabiri na gatanu twavuga iki ku byerekeye ubunebwe bw'inzego ibintu byose bifata abantu baracyicuza igihe kinini cyane uvuze iki gihe kingana gityo kinyura nta n'ikintu na kimwe gihinduka wowe ubwawe hano i buruseli wavuzwe mu gihe wasuye ubushize kuvugura itegeko nshinga cyangwa se guhindura itegeko nshinga na nabyo ko bigomba gukorwa ibi byateje impaka nyinshi ubu rero turashaka niba bishoboka kugira ngo tubwire icyo ari cyo ese perezida nk'uko pozisiyo yabo ivuga irashaka kuguma ku butegetsi ubuzima bamwe mu ishyaka ryanyu bavuga yuko uri perezida ubuzima bwose cyangwa perezida ufite ingingo zihariye mu itegeko nshinga yifuza guhindura niba ari yego ntizihe wumva buri gihe nyoborwa na le imwe ni agakiza k'abaturage ni ukuri kwanjye n'amategeko yigenga iyo mvuze impinduka mbona ari nk'ingirakamaro mu kuyobora neza igihugu igihugu mpangayikishijwe cyane na cyo ku mipaka ntabwo ndimo no kubireba kubera ko ikigaragara buri gihe hariho abantu bajijutse bazagerageza kunyanga ibitekerezo byanjye bakanagerageza kubayobora mu bibazo bidafite ishingiro ndashaka guhindura itegeko nshinga kugira ngo nongere umubare wa manda ya perezida cyangwa se imyaka oya

byatwaye ukwezi mu kubikora mu bisanzwe ngera minisitiri w'intebe iyo cyo kuvuga izina hanyuma mukabiganiraho noneho twajye hirya no hino ishyirwaho ry'ibiro by'inteko ishinga amategeko ibi ni ibintu tugomba gutekereza ku nteko ishinga amategeko inteko nshinga z'amategeko ntabwo bifata igihe kinini

Voilà, donc on, on a tourné autour des choses, l'installation du bureau du Parlement par exemple, ce sont des choses qu'on doit réfléchir à comment les réduire. On ne peut pas laisser un mois par exemple. J'ai vu par, chez les Français ce qui se passe. On, on, dès qu'on a le, le, le Parlement, enfin, l'Assemblée nationale, ils ne prennent pas beaucoup de temps pour la validation de mandat. Pour, euh, mais chez nous, on prend un mois. Alors que les sujets à traiter pendant cette période, ariko kubera iki bigomba gufata ukwezi bishobora gukorwa mu minsi ibiri ibi ni ibintu nk'ibi ngibi bigomba gusubirwamo ikindi kintu ku rugero cyaneye kwifuza ko ari ihinduka ry'itegeko nshinga iri ni ryo zina njye mbona ishyirwaho rya guverineri uyu munsi ridindiza intara zacu birakenewe mbona ko ba guverineri ari abayobozi bakomeye ba leta ko bashyirwaho na guverinoma mu buryo butaziguye kandi batanga raporo kuri guverinoma ariko iyo tuvuye mu buyobozi bwa guverineri nkabo kugira ngo bihorere abadepite bo mu ntara abadepite ntizerayo ko tugifite ikibazo cy'umuco wa politiki muri konko ntabwo dukeneye kugenda huti ibi ni ibihugu bifite demokarasi mu micungire y'ibibazo rusange turacyakeneye kwiga kandi tugomba kubitera intambwe ku yindi ivugurura kuri uku gusenyuka k'ubuyobozi kwakozwe cyane kwakozwe nabi mu bitekerezo byanjye kandi byihuse kandi bigomba gusubirwamo niyo mpamvu navuze mu gihe runaka cyo guhuriza hamwe komisiyo nini y'igihugu y'impuguke nyinshi komisiyo itandukanye izakora ibishoboka byose kugira ngo tuzirikane ibibazo byose by'igihugu ariko n'abenegihugu kugira ngo itegeko nshinga rihindurwe ku bibazo byacu nyabyo ntabwo ari rimwe ko twari dufite parachuste kuri twe yaturutse cyane muri za laboratwari z'amahanga noneho rero dushobora kwitabaza uburambe bw'amahanga ariko dukurikije uburambe n'inararibonye mu gihugu uyu munsi ndababaye ariko ngi gihugu cyacu kiri gusenyuka cyane kubera aya matora y'intara yose arimo gukandamiza amoko mu muryango uyu munsi nk'urugero ku bijyanye n'aho uzari katanga ukomeye cyane uzasangamo umuntu wabaga ubumbashi ariko kubera ko akomoka a ra oraba ari amaganwa kubera yuko ashobora kwifuza ikintu icyo ari cyo cyose muri ubumbashi tuvuge ko kubera ko haciwe none umwanya we uri mu mategeko ahari ariko ibyo bivuze iki

bwa na perezida ubu turahindura ku bibazo biri mu burasirazuba bw'igihugu yego uyu munsi byanze bikunze u rwanda rwongeye gukorana makumyabiri na gatatu nyuma y'ubushyuhe bw'umubano hagati ya kongo na uganda mu rwanda habaye inama kugira ngo tutajya mu buryo burambuye habayeho gutangira ibiganiro ariko hari amajwi ataragiye avugwa uko hakenewe ubwenge buke kugira ngo hashobore gutangira ibiganiro ninde icyo ni ikibazo gikomeye ikibazo ni uko nshaka kuvugana n'u rwanda ntugashyikirane ubuze ukuri vugana n'u rwanda kubaza bwana kagame umunyabyaha wa leta ye kuki agomba kurwanya ubwoko bwange ntabwo yari yafunguye imipaka kuri mu zose ku bw'amahirwe hariho ubumyi mpuzamahanga bwemereraga ko mu mubatorotse harimo abagizi ba nabi bakoze jenoside kandi basubiye mu butaka bwacu bitwaje intwaro ntabwo twabambuye intwaro abo bose bavuye mu rwanda dusigaye mu bihe byacu ikigaragara ni uko ubutegetsi bw'inshinjabyaha muri kigali bwunguka kuko busanga ari akarere binakungahaye cyane ku mabuye y'agaciro n'ibicuruzwa by'ubwoko bwose ubuhinzi n'ibindi ubu arashaka kubigira umwanya we ntabwo twigeze tubivuga nta kintu cyo kuganira n'ahantu hacu n'abatagomba gukora n'ikintu kimwe kugupakira niba koko bashobora kubivuga hamwe n'u rwanda niyo mpamvu kuvuga neza ni ikihe kibazo cyawe cyo kudusiga wenyine ntabwo kuguha ikintu ahubwo bivuze ko dusiga twenyine utekereza yuko hakiri ibitagenda neza natwe tuzabitondekanya hanyuma tubigushakire birangire

igikonje cy'ubusa mu butaka nabwo bugenzurwa urabona rero ko ari poropagande mu by'ukuri bashaka gutuma abantu bizera yuko mbere ya byose bakora iyi komedi bakorana emu makumyabiri na gatatu bavuga ko batumva ko bahangayikishijwe na rubanda mu gihe abantu bose bazi ko ari kigali iyobora noneho barabyutsa gatoya ngo bavuge urabona turashobora kongera gufata intwaro n'ibyo turabizi kandi ko turi mu bikorwa bya rubanda kandi usibye ejo ibiganiro bizatangira kureba gahunda yo guhagarika imirwano no kubikuramo na gahunda yo kurimbura fbr turavuga niba usibye ibyo ibibazo birakomeje tuzakomeza kubiryoza kigali Kuri twe ubushotoranyi bwa mbere de reprendre les droits de l'homme et de reprendre les droits de et nous sommes un système de processus de loin d'unier et d'ailleurs de l'un pour parler de retrait d'anéantissement des FDLR et nous nous disons si à côté de ça le grabuge continue nous continuerons à tenir pour responsable Kigali et pour nous, le provocateur numéro un, ce sera lui, et les conséquences, ce sera à lui de les, de les assumer. Si C'est ça le problème. Et si ça continue Beaucoup pensent que cette guerre n'est pas qu'une guerre des richesses, mais surtout une guerre de conquête du territoire. habe ibiganiro byinshi ku byerekeye bikanizasiyo ni intambara y'ubutunzi ni intambara yo kwigara uturere mu by'ukuri uturere dukize uratekereza ko yaba hatariho amabuye y'agaciro adasanzwe ahabwa agaciro ku isi muri iyi si yacu hakurya muri masisi rucuru n'ibindi byose bari kuza baradusiga twenyine ni ubutaka bukize nicyo gikurura noneho kugira ngo ishyirwemo rwose gukata cyangwa se kugena kugabanywa barashaka kuyikura muri congo noneho barikanizasiyo iracyashoboka mu mitwe yabo ntabwo turi kumwe nta na rimwe ntibishoboka ariko kuvugana n'u rwanda bisobanura kuyiha byibuza kwizera kwiza uratekereza yuko bashoboka mu by'ukuri si ibyemera ntabwo nemera nagerageje kwizera kwabo kwiza si nk'ibyemera na gato noneho ni igitutu ndashimira leta zunze ubumwe za amerika kuko zituzanira ibintu byinshi uretse ibyo wabonye mugitangira habaye amahoro ubu harimo imirwano ndabikubwiye ntabwo congo yabisabye n'ubwo kanyabayonga yafashwe ntabwo kogwe bisabye uru ni u rwanda ariko bari bazi neza yuko adashobora no kutubaza mu buryo butaziguye nawe arabyemera banyuze mu banyamerika abo twumva ndashimira byimazerare perezida jororero renso uruhare rwe cyane cyane wa nyuma hano kuko njye kuva i Buruseri nagize uruhare mu kuyobora kandi intumwa zacu zari zihari zitwaye neza kandi biragaragara ko nshimira uwo aho ari perezida Kenyatta ari nawe nyir'abayazana w'ibi byose ku bw'amahirwe uwamusimbuye yaje gukemura ikibazo cyane nabi cyane afata icyemezo cya Kagame. ntuzigere ubitekereza ibyo ari byo byose ntabwo ari mu gikorwa yabibonye agezeyo igihe yatorwaga. ntituzigera tubitekereze ariko inzira ya rubanda irahari ikibabaje ni uko yasibwe ibintu byayo ariko perezida icyizere cye perezida uru kinyata kiracyahari nibyo nashakaga kuvuga kuko nzi neza ko turi mu nzira nziza tubikesha abafatanyabikorwa kandi tuzahabonera ibisubizo mbabajwe n'iyi miyoboro izwi cyane kubera imbuga nkoranyambaga no gusenya icyubahiro cyawe icyubahiro cy'umuntu ku giti cye cyange nita cyane kuri ibi bintu ntabwo tuzigera ntanubwo muzigera mubona nshisha bugufi umuntu nubwo yaba umwanzi wanjye wa nyuma umwanzi wanjye mubi ntabwo mbikunda buri gihe nubaha umuntu ariko imbuga nkoranyambaga ntizigihari vuga izina ryawe rusa ko n'abajura bacu n'ibyo niba bishyizwe hamwe byashyizweho neza nibyo habaho kurimbuka byararangiye rero ubireke ubutabera buzakora akazi kabwo ndashimiye kuko ntabwo byariho muri kiriya gihugu yibwe kuruta ikindi gihe cyose ushobora gutekereza imbere yanjye nishimiye yuko mwumvise ibi kuko tugomba kureka ubutabera butuje uzi ko asanzwe arwaye turimo gukora kugira ngo dusubire inyuma ugomba rero kuyiha umwanya wo gukora akazi kayo tugiye kubaha ibikoresho byinshi by'akazi kugira ngo ubutabera bukorwe kubera ubwitonzi dukorana rimwe na rimwe abatwara b’imiryango dukorana n'abantu bafite icyubahiro ntidushobora kumwirukana gutya ngo tuvuge ko aribyo ni umujura oya mwihangane ubutabera ntabwo bwigeze bwihuta iburanisha rimara imyaka icumi imyaka cumi n'itanu ya ruswa ariko ku cyo ushaka kuko umwaka umwe wavuzwe ejo bundi mu by'ukuri ndashaka kubaza ikibazo ku bijyanye gutorwa kwe kumurwanya byashimije abantu benshi n'ibyo turashobora gusobanura ko ari ugufungura ingabo zitabuga rumwe n'ubutegetsi Il voulait jamais en vous pouvez imaginer avant. Avant. Aujourd'hui, nous, nous avons. Nous de avons déjà ça. Ça. ça veut dire que la corruption avait vraiment été euh, une seconde nature dans ce pays. Donc, ne vous en faites pas. Réjouissez-vous quand vous entendez ces choses-là. hano hari icyifuzo muri iki cyerekezo igisubizo cyanjye cyari gisobanutse navuze nke ariko ndi kumwe nawe ndasaba gusa ariko mu uko ngiye kubikora nafashe urugero rw'abatavuga rumwe batatu gusa natangiriye kuri maritefayuru namubwiye ariko ntabwo yigeze yemera ibyavuye mu matora aheruka ni gute azemera ibyo mvuga mwo yizi katumbi yari yiteguye gukora ikintu kimwe ndetse yegerana koza ikintu kimwe ariko biragaragara yuko abikesha igitutu cyabimuteye ku kwinjira mu bigo bitandukanye akanakomeza kubibogamizi joseph kagira reka ntitukabivugeho bishobora perezida w'uruzi ave site yuwe minisitiri de la justice cyangwa site yanze rwose amatora kandi arimo gutegura imyigaragambyo kuko ariyo ayobuze nta gisubizo ariko nubwo bahanganye rimwe na rimwe batanga ibitekerezo bifatika iyo ikintu kigenda neza bakoma amashyi barishima muganga mu kwege yari yakiriye intumwa za fonalive abatera inkunga abizeza yuko bazagira uruhare mu ntambara ya fonalive ntawe wikuriye na politiki abahohotewe nibo dushaka gufasha izi ni zo nyangabirama tudashaka kongera kubona mu gihugu cyacu dore gukunda igihugu ni byiza birenze ibitekerezo byanjye bya politiki ngiyeyo nifuzaga ko ibyo byose bivugwa tugabwaho igitero n'u rwanda reka turagurukire hafi ya perezida Turwane ariko oye n'ubwo bimeze bityo hari bamwe bafatanya na afc ifatanya n'u rwanda kurwanya repubulika iharanira demokarasi ya kongo Bwana muzito kumushimira ubwo twasoza isuzuma rya gatandatu hamwe na imf ikintu cya mbere mu mateka ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ntabwo yigeze isuzuma rya imf mu gihugu Borderline. Joseph Kabila, n'en parlons pas. Lui, il a carrément euh, boycotté les élections et prépare une insurrection parce que l'AFC, c'est lui. Euh, donc, dites-moi, je fais quoi euh, Plus, con, plus euh, conviviaux, euh, plus. ariko Adolphe muzito yanyohereje ubutumwa bwa Felix, afite n'ibikoresho bihagije kugira ngo amenye icyo bivuze ntabwo ari muri guverinoma nta burenganzira afite Yakomeje kugira intego abona abanyapolitike nyabo. ibi ni byo dukeneye kubona mu bihugu byacu turimo kuvuga kuri iyo pozisiyo ndashaka kuvuga bike cyane ku byerekeye ishyaka ari ku butegetsi birumvikana ibibazo kuri Dps depeyesi bahamagaye abunzi ba perezida bari hejuru y'amashyaka none perezida akora iki perezida ati iki kubera ko afite ndashaka kuvuga ku ijambo umujyanama wanjye yavuze umuyobozi w'amateka etsine kisekedi yakundaga gukoresha cyane uwitwa ubuzima bwa demokarasi kuva rero ukuguhanga na kw'amagambo kwatangira gusa icyo nicuza icyo navuze kare ni ugukoresha imbuga nkoranyambaga icyo gihe iyo twarwanaga gutya twabiga twabikoreye mu byumba hagati y'ahantu hane cyangwa kuri interinete ariko hagati yacu ku mbuga zacu ibyo twongeye kubyita imbuga zo kuganiraho twagize icyo gihe ubwo tutari twakabona izi mbuga rusange et lui il est très bien utilé pour savoir ce que ça signifie Vous voyez? Mais il pas au gouvernement il pas de privilgei resteobjectif ça c'est des vrais hommes d'état c'est ça que nous devons voir dans notre pays On parle, voilà. on parle de l'opposition, je voudrais un peu parler du parti au pouvoir. Bien sûr, oui. Crise à l'UDPS. Mm -hmm. Appel à la médiation du président qui est au-dessus des partis. Alors mm -hmm. le président fait quoi Le président dit quoi Parce qu'il a quand le même président, un président encore le un... cœur à l'UDPS. Bien sûr, Jari Bjiz. Jarabai. Jaribichoui. Et je, je suis. J'ai bikunze Bites. Aliko coup de démocratie Biarandiraga Ali Bdiz. ndabasezeranya bizagenda neza ntabwo mpangayikishijwe na gato ibyo ni ibintu bibaho ibyo ari byo byose si nshaka ko bifata isura twabonye n'imbaraga z'iterambere ndabyamaganya rwose ariko ndashaka ukuri ni byiza nzi neza ko ibintu bizasubira mu buryo nta kibazo ndashaka gukemura ibibazo munasobanukirwe neza umubano n'ububiriryo yego birumvikana iyi ni iyindi congo yanjye noneho muri iriya cumi n'icyenda wavuze neza ko iyi ari iyindi kongo kuri wowe ariko nyakubahwa perezida kuva waba uri ku butegetsi ntitwigeze twumva gushimangira umubano hagati y'ibihugu byombi C'est des choses qui arrivent. Euh, je ne veux pas, en tout cas, que, que ce, ça prenne des allures euh, du genre de ce qu'on a vu avec les forces du progrès euh, que, que je condamne complètement. Euh, mais je, je tiens à ce que... Euh, enfin, je suis sûr plutôt que les, les choses vont rentrer dans l'ordre. Je voudrais aborder une question que vous connaissez et maîtrisez très bien. Les relations avec la Belgique. <laughs> oui, bien sûr. C'est mon autre Congo. Hein, voilà, justement, en 2019, vous avez justement dit que c'est votre Congo pour vous. Mais Monsieur le Président, depuis que vous êtes au pouvoir, on ne sent pas un resserrement des relations entre les deux pays. Ah, ça, euh, je ne sais pas par quoi vous. mu bashoramari babereye igihe ku zahani iwacu yego ariko biba ikibazo cy'ikirere cy'ubucuruzi ndatekereza ko hari ibice byombi uvuze ukuri witonde kandi aba ni abantu bagomba kumenya neza yuko uko bahagaze ibyo rero bivuze ko hari aho wenda tutohereza ibimenyetso bihagije byizeza ibijyanye n'ubucuruzi usibye mu gihe ndi hano mfite ibyamaganwe n'ubutumwa bwa ambasade y'ububirigi cyinshasa uh, ku kibazo cy'umubirigi wahohotewe n'uwahoze ari minisitiri w'ubutegetsi bwashize wari ushinzwe igenamigambi ry'umujyi cyangwa ibibazo by'ubutaka ninde wamuteye ibibazo uyu munsi urabona rero ko ibintu kuva mu myaka myinshi ishize bikomeje kugira ingaruka uyu munsi birashoboka rero ko dufite akazi kandi niba uyu nyakubahumubiri gihe aje kuvugana n'inshuti ze hano bagiye kuyambara mbere yo kujyayo hariho gukura twumva uko ibintu bigenda ariko ndizera yuko ku mpande zombi harimo gukura twumva uko ibintu bigenda tugomba no gushyiraho ingufu kugira ngo twizere ibyo ku ruhande rumwe ku rundi ruhande hari ikindi hari n’ukuri mu birigi ubu birigi ntabwo tugomba kongera kubibona nk'ububirigi bwa kera aribwo bitaga ububirigi bwa papa ububirigi uyu munsi bwabaye ubukominisite cyane ndetse no muri sisiteme yabo yo kohereza hanze ibicuruzwa ibicuruzwa mpuzamahanga kubikora cyane binyuze mu miryango natwe rero nitwe tugomba guhuza diporomasi k'uru rwego ikidage mu karere kuvuga ikidage bishyira hamwe na guverinoma z'abaturage kugira ngo babone guhuriza hamwe ubumwe hariho rero akazi kenshi ko gukora ariko ku bijyanye n'imibanire ndabizeza ko ari nziza ntabwo navuga amezi atandatu arashize nta rugero umwami w'ababiriye nange na telefone uretse ibyo dusanzwe dufite inama iteganyijwe muri nzeri itaha hano mu Bubiligi rero biragenda neza cyane ku rwego rwa guverinoma ikintu ku kindi nkunda cyane kubivuga na mubyarawangiye alexandre de kuruwa ntabwo twagira umwanya wo guhamagarana kandi igihe cyose twahuriraga mu nteko rusange w'umuryango w'abibumbye mu bubiri uhagarariye ababirigi buri gihe twategurana ifunguro rya mu gitondo cyangwa se ifunguro rya saa sita kuri iki kibazo aho twaganiriye ku bibazo byacu ni byiza rero ni byiza mu by'ukuri muri rusange ni byiza kandi ndabishaka ndashaka rwose kunoza iyi mibanire ariko nk'uko nabivuze tugomba gushyiraho ingufu ku mpande zombi witondere congo ni ukuri ni umugore mwiza cyane mwiza cyane ariko icyarimwe nanone yifuzaga cyane c'est vrai c'est une très belfemme mais en même temps aussi très convoité et peut-être pas très présentable encore pas très présentable encore pas très présentable encore pas très présentable encore pas très, présentable encore. Pas très